نارين دي تورا في تن داكو جو تورا مغمي أتارو موتي ما واندي نارين دي تورا في تن داكو جو تورا مغمي أتارو موتي ما Jesus.
Ije mutsuma tsareva imbere yo tujya nubwo bimeze bityo zinezi chimana yamvuzeho aleluya kuko ari na jambi mani fuga maze ngori here aleluya aleluya isi yuzuye ibiteye ubwoba n'ibiduca intege aleluya umwijima utuma tutareba imbere iyo tujya nubwo bimeze bityo nzi neza cimana yamvuzeho Yesu Kristo. Haleluya. Uyu muririmbyi aratubwiye ngo Imana nifite ijambo rya nyuma ku buzima bwacu. Uyu muririmbyi aravuze ngo Imana itegetse ibintu biraba kandi yivuze birakomera. Ayiwe uyu muririmbyi mwiza aravuze ngo Imana nzagera ku cyo yavuze nzagera naho yambwiye. Kuko Imana atari umuntu ngo ibeshye. Duhagurukiye muri iyi ndirimbo turashaka kubabwira ngo utege ku burwayi ububwire buhunge kuko icyo uzabasha kiri kumwe nawe kandi uzagera ku cyo Imana yavuze. Imana yakuvuzeho ibintu byinshi ariko indwara zaritambitse. Imana yakubwiye ko uzaba umukozi wayo ariko uburwayi bwaritambitse. Imana yakubwiye ko uzaba ukomeye ariko indwara zaritambitse. Ndumva nshaka kubabwira muhumure mukomere musuzugure indwara ubwira indwara ngo nubwo ari intambara ariko nzagera ku cyo Imana yavuze. Hari icyo Imana yakuvuzeho, hari icyo Imana yakugambiriyeho. Umutima wawe utuze, haleluya, umutima wawe ukomere, umutima wawe ugire ibyiringiro, umutima wawe wongere wambare imbaraga. Ubwira umutima utuze, hari ibintu Imana izakora, uzagera ku byo yavuze, uzagera ku byo yakubwiye. Cyagihe urimo gusenga yakubwiye ko izakurengera, nawe ugire ibyiringiro. Uyu munsi waba wari utendabutse, uyu munsi waba wari ugowe. Uhumure, ibiteye ubwoba nta bintu biteye ubwoba kuruta Imana. Nubwo uburwayi bwaba bukomeye, nubwo uburwayi bwawe bumaze igihe, nubwo bwageze ahantu kure, ariko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Nubwo isi yuzuye ibiteye ubwoba, icyo usabwa ni ukuba ufite Nzayimana. Haleluya. Haleluya. Covid yagutera ubwoba, indwara zagutera ubwoba, ubukene bwagutera ubwoba, agahinda kaza kakaguherana, ariko niba ufite ikintu Imana yavuze, nubwo haba ibikomeye kuruta ibi ngibi, Imana iri kumwe natwe. Amen. Nubwo haba intambara kuruta
kuruta ubu ngubu akaba ibintu biteye ubwoba amarira akaba menshi ndabizi ko nta gikomeye kirenga imana byaba byakurenze byaba bikugoye waba uri Faisali waba uri Sehashika waba uri Kanombe waba uri mu bitaro byaho ntazi waba uri mu bitaro byanukure umaze igihe kirekire urwaye humura nta gikomeye cyakomera ngo kiruta imana nta birenze byarenga imana nta rugamba na rumwe imana yarwaye inanira uzagera ku cyo imana yavuze ntabwo uzabica abantu bakuvuzeho bahakuraga amaguru agahinamirana bahakuraga amaboko agakonja konja ariko nta kigoye cyagora imana nta musozi n'umwe imana itakitsa nta rugamba na rumwe rwananira imana uzagera ku cyo yakuvuzeho nyogosenge nashaka kuba yaravuze ngo uzapfa utyo yaramaze arabivuga ariko nta jambo imana ivuga ngo rihere iryo nyogosenge yavuze ntabwo rikomeye kuruta ry'imana yavuze haleluya icyo imana yavuze ni kigomba guha agaciro icyo imana yavuze ni kigomba guhagararaho icyo yakubwiye ni kigomba kumenya icyo yakubwiye ni kigomba kwambara imbaraga icyo imana yavuze ni kigomba kugumana nacyo ugume mu byiringiro aho uryamye waba urwaye kuko uyu munsi ni uwo gusengana n'abantu barwaye ndakwinginga ngo ukomere ugire ibyiringiro nabikomeye kurutisha igifu cyawe cyaba kimaze igihe kirekire umutwe wabo kurya igihe kinini ndakwinginze nta gikomeye kuruta imana ibyo byose imana irabishobora kandi mu mbaraga zo kuririmba winjire mu masengesho wumve ko uzagera ahantu imana yavuze ntabwo uzagera aho se wanyu yashatse kugera ntabwo uzagera aho murumuna yashatse kuzagera cyangwa mukuru wawe uzagera ku cyo imana yavuze nubwo isi yuzuye ibiteye ubwoba nta jambo imana ivuga ngo rihere ibyo abantu bakuvuzeho bizagenda ibyo abantu bagusezeranyije bizahera ariko ibyo imana yavuze Aleluya. Aleluya. Hari ijambo Imana ivuga rigahungabanya andi magambo yose. Ubwira Imana itegeke. Ubwira Imana ivuga ijambo. Ubwira Imana ihungabanya imisozi. Ubwira Imana ngo nzagera ku cyo wavuze. Nubwo abantu bancineje, nubwo mu kazi bandwanya, nubwo urugamba ari rurerure, nubwo nkora bikanga, nubwo njya kwiga bikanga, ariko uzagera ku cyo Imana yavuze. Ntabwo uzagera ku cyo abantu bakuvuzeho. Erega icyo abantu bavuze kigira garanti yemwe ibyo abantu bakubwiye birarangira umuntu ashobora kugusezeranya ibintu nabikore ariko dufite isezerano ry'imana ntacyo twaba turakomeye kubera ko imana iri kumwe natwe mukomere imana iri muri twe n'ibyiringiro bizima yesaya muri 50 umurongo wa 7 yesaya niwe wavuze muri ibyo bice 50 umurongo wa 7 navuze ko ubwami imana izanabara nicyo gituma namwara aravuga ngo nicyo gituma nkomeye mu maso yanjye akamera nk'urutare haleluya irindi ijambo ry'imana rikavuga muri Yesaya n'ubundi ngo abizeye Uwiteka ntibazacogora bazagurukisha amababa bakomeze bagende ko bafite ibyiringiro bizima haleluya Yesaya arongera arandika ijambo ryiza aravuga ngo abari muri Kristo Yesu turi abo kwemerwa n'imana undi muntu avuga ngo turi abo kugirirwa impuhwe kurusha abandi bose niba uri muri Kristo uburwayi ntibuguhungabanye uri uwo kugirirwa impuhwe na Kristo niba uri muri Kristo ubukene ntibuguhungabanye uzagera ku cyo imana yavuze Haleluya umugaragu w'Imana Dawidi nawe arandika aravuga ngo nzi ko ushobora byose niko Yobu yavuze nzi ko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya umugambi wawe Haleluya Yobu muri mu bice 42 yaravuze ngo ariko izi nzira nyuramo nizamara kungerageza nzava mu meze nk'izahabu nziza ivuye kunyuzwa mu ruganda ubwo burwayi uri kunyuramo twaje gusengana nawe kugira ngo uyu munsi igihe bwakugeragereje buhagarare butuze ubundi Imana ibane nawe kuko Imana yacu ivuze biraba Imana yitegetse birakomera ifite ijambo rya nyuma ifite urufunguzo igitegeka ibiraba igitegeka imigezi igitegeka imisozi muri ijambo ry'Imana riba ngo abiringiye Uwiteka ameze nk'umusozi w'i Siyoni iringira Imana itegeka byose uzagera ku cyo Imana yavuze haleluya uzagera ku cyo Imana yavuze ntabwo uzagera ku cyo abantu bakuvuzeho ukuri kose aho hantu wicaye ni Imana yashatse kuhicara hari icyo yashakaga kukwereka ahubwo muri ubwo buzima urimo muri ibyo bibazo urimo bwira Imana uyibaze mbese washakaga kumbwira iki ni icyo washakaga kunyereka byanze bikunze hari umugambi Imana igufiteho hari ibintu Imana ishaka kukwereka hari gahunda Imana igufiteho hari ibyiringiro ishaka ko winjiramo kandi
kandi wongera ugire kwizera wiringira imana kuko yivuze biraba ongera ubwira umutima ngo tuza imana yivuze biraba ni yitegeka bigakomera nubwo wararurira ariko mu gitondo imundu zavuga ijambo ry'imana ngo nkuko imisozi gose ya Yerusalemu ni kuwiteka gose abantu be nawe arakugose imana irakugose imana iri kumwe nawe nubwo urwaye igihe kirekire imana nigira ikangwa ngigihe kimwe Lazaro yararwaye ngararemba batuma kuri Yesu barambwira ngo inshuti yawe Lazaro irarwaye Yesu asibira rimwe Yesu yaba yarasibiye ku buzima bwawe yaba yaracecetse ariko suka takumva guceceka sibivuze kadari no gutinda nibivuze ko yakuretse mwericeje cye kuri Lazaro Lazaro arinda apfa arahambwa ageze iminsi nari mu gituro ngo Yesu araza Maria na Marita bamubonye bikubita hasi bararira bango iyuba hano umusaza wacu ntaba yarapfuye ariko Yesu agira ngo agaragaze ikintu gikomeye yaraje ngarababwira ngo nimujye kunyere ko bamushinguye ngo batangira kuzana amaranga mutima ngo ramubwira ngo none se nkoko yanutse Yesu arabwira ngo nimumunyereke ageze ku gituro aravuga ngo nimukureho igitare arakibirandura ahamagara Lazaro aramubwira ngo byuka kubera ko Imana ishobora ibintu byose uyu munsi Imana iraguhamagaye uyu munsi Imana iragukanguye uyu munsi Imana irakubyukize irakubwiye ngo byuka irakubwiye ngo ikorere uburiri bwawe irakubwiye ngo byuka iyo aramubyukije imusubiza abashyitsi bari muzima bivuze ngo Yesu nubwo byaba byanutse nubwo amaze imyaka 30 nubwo amaze imyaka 25 nubwo amaze imyaka 10 utabyara igikomeye nuko hari icyo wavuganye n'Imana ndakwinginga rero nkunda kubivuga niba nta nzaya Imana wibitsemo niba nta kimana yakubwiye uyu munsi wongera uyihenda hende uguma natwe muri iri jambo uririmba ubwira Imana ngo nyongorera nanjye ndifuza kugera ku cyo wamvuzeho kandi Imana ikikumenyeshe ikumenyeshe ibyenda kukubaho uko iyi Imana ivuganye na we irinda rya sezerano irinda rya jambo irinda bwa buhamya ikishaka nuko izakugirira neza ibyo byose turi kunyuramo ntibigutere ubwoba kuko Imana yacu igucundi gushaka mu amavuta ndabizi nubwo bikomeye Imana izatugirira neza Imana igucunda igushaka mu amavuta kandi igukaranga ipfundikiye kugira ngo abantu batabibona ibyo byose urimo Imana iri kumwe nawe nagira ngo dukomeze dusengana Imana dukomeze dusengana Imana kandi dusenga tubwira Imana ngo ibane natwe tujye kuririmba indirimbo kugira ngo dusenge Imana karibu karibu ubane natwe mu masengesho kandi Imana irabishoboye umfica sumye miduka nitumu kunzi wimana Lisa.
kubigenza sinzi no kubikora mana icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana sinzi uko ubigenza sinzi uko ubigenza sinzi uko ubigenza sinzi nuko ubikora icyo nzi nuko mwami icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana kubigenza sinzi kubikora sinzi no kubikora icyo nzi nuko mwami icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana hari ukuntu ubikora iyo utegetse bigatungana mwami imana hari ukuntu bikora iyo utegetse bigatungana ndakikunanira mwami yesu ndakikunanira icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana ndakikunanira mwami ndakikunanira oya nacyo ndakikunanira icyo nzi nuko mwami icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana icyo nzi nuko mwami icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana oya mwami ndakikunanira ndakikunanira oya nacyo ndakikunanira icyo nzi nuko mwami icyo nzi nuko iyo utegetse turakwiringiye kuruhura imitima turakwiringiye kumara umubabaro turakwiringiye kristo turakwiringiye turakwiringiye tegeka bitungane mana nyir'ububasha uri mana nyir'ubutware uri mana nyir'imbaraga uri mana ishobora byose uri mana itunganye iratungane mwami turakwiringiye uri mana itunganye idatunganye uri mana ikomeye uri mana imara umubabaro uri mana ishobora byose uri mana itunganye idatunganye uri mana ijya yuzuza ibituzuye uri mana ifite urufunguzo uyu mwanya tegeka indwara uyu mwanya tegeka uburwayi uburwayi bw'imitwe uburwayi bw'umugongo uburwayi abarwaye amaguru abaribwa mu nda abaribwa mu mutima indwara z'ibifu tegeka biratungana tegeka bitungane uvanywe no kwizera k'umuntu dukesha indwara
dukesha umurwayi utitaye kugiye bumaze utitaye ku myaka bumaze utitaye kugiye intambara zimaze utitaye kugiye imibano imaze utitaye ku bibazo utitaye ku ntambara umuntu amaze ibyo arimo tegeka bitungane turakwinginze kugira ngo ukiza kiza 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 tegeka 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 mwami turakwiringiye twizeye ijambo ryawe kuko ujya uvuga bikaba wategeka bigakomera kora imirimo n'ibitangaza ku muntu wese ari udukurikiye umuntu wese wizeye gukira ahaguruke yikorera uburiri bwe yigendera atitaye kujya amaze mu burwayi hatabonetse ibyo amaze mu ntambara ubwo haboneka wowe ukora imirimo n'ibitangaza uvuga ijambo rimwe gusa imitima n'imibiri by'abantu bikire utanga agakiza ukiza indwara z'imibiri ukiza n'indwara z'umutima tegeka mana turagushimiye kukijije abantu tugukomeye amashyi kubwo imirimo n'ibitangaza ukoze turagushimiye kubera ko ukoze ibidasanzwe turagushimiye ko abantu bakiriye gukira turagushimiye ko indwara zose zikize turagushimiye ko isaha yawe yaba ari iyi isaha yawe yaba ari iyi ku isaha yawe yaba ari iyi ku igihe cyaba ari iki ku munsi waba ari uyu uyu mwanya mwami uyu muntu yakakira gukira uyu muntu yakakira gukira urakoze kuko uri Imana itunganye idatunganye twiteguye gushima no kwakira amashimwe abantu bavuga ati Imana akoze ibitangaza izina ryawe rishyirwe hejuru tubisabye Imana twizeye mu izina rya Yesu Kristo urakoze urakarama amen turabashimiye rero mwese mwari mudukurikiye mukomeze mwizere gukira no kugubwa neza ibiganiro byacu byo nibigaruka Imana ibahe umugisha aba bantu tuzaba tuganira n'umuntu umwe ku giti cye ntagari uyu munsi nzajya mbazana buri munsi dukorana n'umwe n'undi dukorana n'undi kugira ngo mubamenye neza Imana ibahe umugisha murakoze cyane ibihe byiza bye bye.